None se Gila, ko bigaragara ko wishimye kandi unambaye kasike, noneho uyu munsi ni iki kikunejeje? Niki kinejeje? Ego. Ikintu kinejeje ni uko Imana yaturinze. Daddy, Imana, Daddy, imvura ikaba yamunyagiye, akaba yagiye kugama kwa aunty, akaba ntacyo yabaye, Imana ikamurinda, tukagenda na moto situgwishe hasi, tugeze mu rugo Imana yaturinze, ntacyo twabaye. Rero ikintu kinejeje ni icyo. Abandi bana se urumva wababaza uko nabo bameze, niba n'imvura yaguye nabo? Yego. Babaze, nta kibazo. Mbese mwa abana, imvura yaguye aho cyangwa ntabwo yaguye? Mumeze neza, ntacyo mwabaye? Imvura yaguye cyangwa ntabwo yaguye? Murambeshyera? Ntabwo mumbeshya, imvura yaguye. Okay. Ubwo bazabikubwira gute? Hmm? Bazabikumenyeshe gute? Bazabimenyeshe gute? Bazabwira ababyeyi, bandike muri comment ko imvura yaguye, Imana ikaba yabarinze, mukabaho neza, nta kintu mwabaye.